Twongeye kubashimira nshuti bavandimwe muhora mukurikirana ibiganiro byacu kuri YouTube channel yanyu. Ujye mwibuka gukora subscribe kugira ngo n'izindi nkuru zose zizajya zijye zisanga muri tayari guhita muhita muzumva muhita mwumva ibagenewe. Rero uno munsi twamanutse n'ibintu 10 bizakwereka nimba ugiye kuzakira ko ibintu bizakubaho nawe ugatangira kuvuga ati muri ino minsi ngiye kuzakira imico uzisanga ufite izatuma wabasha gukira, wabasha kuba wagira aho ubasha kwigeza. Impamvu ya mbere izakwereka yuko ugiye kuzakira, nutangira gukora akazi ukishimiye, akazi kose ukoze ntushyiremo kukinubira cyane. Buriya iyo winubiye akazi n'amafaranga ugakuyemo nayo arakwinubira, iyo wanga akazi n'amafaranga ugakuyemo nayo arakwanga. Impamvu buri uzakora akazi ukona amafaranga ukuramo nta kintu akumariye, buriya akenshi inshuro nyinshi uzacunga uba uri kwinubira ku kazi. Rero iyo uri winubiye akazi n'amafaranga arakwinubira, nayo ntiyifuza kuguhagararaho, ntiyifuza yuko wayagumana akanya, kubera yuko nayo ahantu yakura ntabwo uba uhishimiye. Iyo ngiyo ni imwe mu mpamvu za mbere zerekana yuko nimba ufite iyo mico mu minsi mike ushobora kuba ugiye gukira. Indi mpamvu ya kabiri iravuga ngo nutangira kugira ubushake bwo kuzinduka, nutangira kugira ubushake bwo kuzinduka uzaba uri mu nzira z'iterambere. Uzacunge nta muntu w'umukire uryamira, uzacunge nta muntu w'umukire uryama ngo abashe ngo kuba yabyuka ngo izuba ryave. Abenshi barazinduka. Buriya nubasha kugira ubushake bwo kuzinduka, ujye umenya yuko uri mu nzira zo kuba wabasha kuba watera imbere. Ibintu ukoze byose wazindutse, buriya biba birimo n'umugisha, biba birimo mbega uko byagenda kose imbaraga z'isanzure ziba zikurikirana ubushake n'ubwitange ugira. Nibyo biba nizo rezili tubasha kubona ziri hanze aha ngaha. Iyo ngiyo ni impamvu ya kabiri ikwereka yuko ugiye kuzakira. Iya gatatu iravuga ngo nutangira guha agaciro umwanya wawe. Buriya umuntu uzatera imbere uzamucunge, ntabwo akunda guhagarara mu matiku, ntakunda guhagarara avuga ubusa, ntakunda guhagarara avuga ibintu bidashinga, ibintu bitubaka, ibintu bitarimo inyungu. Rero buriya nutangira guha agaciro umwanya wawe, bizaba biri mu buryo bwiza bwo yuko ugiye gutera imbere, ugiye kuba wagira ahantu wakwigeza hari harakunaniye. Buriya iterambere rijyana n'umwanya wahaye agaciro. Umwanya wakoresheje neza ubyara ibintu byiza, umwanya wapfushije ubusa ubyara ibihombo. Ubwo ngubwo icyo ngicyo cyari icya gatatu. Noneho icya kane kizakwereka yuko nimba muri iyo minsi usigaye ugikoraho cyane, bizakwereka yuko utangiye kuba wagera ku rwego rw'abakire. Icya kane giteye gutya: nutangira gukora ibyo witekerereje, ntutangire gukora ibyo abandi bantu bagutekerereje, nubwo baba bakwereka ko harimo inyungu, ariko ukerekana yuko ukajya ku gitekerezo cyawe. Ntukore ibyo abandi bantu bari kubona yuko ari byo byiza, wowe ugakora ibyo ubona ko ari byo byiza, ibyo wumva wishakiye. Buriya biragoye kuba wabasha gukira uri wa muntu ubasha gukora ibyo abandi bantu batekereza, uri wa muntu ubasha gukora ibyo abandi bantu babona yuko ari byo byangombwa. Buriya biragoye kuba wabasha gukira. Rero nubasha gukora ibintu ubona yuko ari byiza cyane, ubona ko byavamo inyungu, ibintu bigushatse, ibyo nibyo bizakwereka yuko waba ugiye gutera imbere. Noneho icyo ngicyo cyari icya kane. Noneho icya gatanu kiragira gutya. Icya gatanu icyo kintu mucyitondere rwose, cyumve neza. Nutangira kumva yuko nta faranga ryawe ryapfa ubusa, ifaranga ribashije gupfa ubusa kuko nari kubangamiye, nutangira kubona ko nta faranga ryawe ryapfa ubusa, ujye umenya yuko uri mu nzira zo gutera imbere. Buriya abantu bateye imbere ntabwo bapfa gupfusha ubusa amafaranga. Abantu bateye imbere ni babandi nimba bashije kuvuga ngo amafaranga yanjye agiye, habazi n'ukuntu azagaruka n'ibyo azabyara. Iyo abashije gupfusha ubusa amafaranga aricuza cyane, akumva ko binamubabaje cyane, akumva yuko ibyo bintu akoze atari na byiza. Rero buriya nutangira gufata amafaranga ukayasohora uko wishakiye ukabona ntacyo bikubwiye, muri iterambere yaragoye. Ariko nutangira gufata amafaranga ukabona yuko atapfa gupfa ubusa uko yishakiye, iyo nayo ni imwe mu
mu mpamvu eshanu zerekana yuko waba ugiye gutera imbere. Noneho indi mpamvu ya gatandatu yerekana yuko waba ugiye kuba watera imbere. Nimba utangiye kumva yuko kuba umukene bikubangamiye, nimba utangiye kumva yuko kuba ubayeho nabi kuba utabashije kwihaza muri buri kimwe cyose ukeneye bikubangamiye, ibyo nabyo ni ikimenyetso cyerekana ko ugiye gutera imbere. Buriya hari abantu avuga ati genda arinda aryamye, ubwo ngubwo nimba ari ukunywa ndanywa ndasinze birangiriye aho ngaho iby'iterambere ntibimureba. Nimba ubuzima abayemo nyine akabwakira uko nguko, nimba ari urupfu, nimba ari umukiro akumva yuko arukomeza, abo ngabo iki kiganiro ntabwo kibareba, kubera ko iki kiganiro kireba umuntu ushaka gutera imbere. Rero nimba utangiye kumva yuko kuba ahantu uri hataguhagije, kumva ushaka kugira aho ugera, umenya yuko ugiye gutera imbere cyane rwose, kubera yuko hatera imbere abantu bahatana, ntabwo hatera imbere abantu baturiza aho ngaho. Umuntu uhora ashaka ikintu gishyashya, umuntu uhora ushyira ingufu mu bintu akora, iryo ni ryo terambere. Noneho icya gatandatu kiragira gutya, mu mico 10 izakubuka ubona ko ugiye gutangira gutera imbere, kurikira. Icya karindwi, n'ubu utagikontororwa n'amarangamutima yawe, ahubwo ukontororwa n'imbaraga z'ubwonko. Icyo nacyo ni kimwe mu bintu byerekana yuko ugiye gukira. Buriya umuntu akontororwa n'amarangamutima, ushobora kuba ufite amafaranga umuntu akaza kuganyira, akakumvisha ukuntu ababaye, akakumvisha ukuntu akeneye umuntu wamuguriza amafaranga. Waba uyafite, nyamara wari ugiye kuguramo ikintu kizatuma utera imbere, wari ugiye kuguramo imari, ukumva urababaye, ukumva uwo muntu wishyize mu mwanya we, ukumva ukeneye kumukemurira ikibazo, warangiza ugahita ufata amafaranga yiwe yawe ugahita uyamuguriza akayajyana mu bye. Umushinga wawe ntutaakaye, ariko iyo ukontororwa n'ubwonko arabikubwira ukumva birakubabaje, ariko nanone ugahita ureba ku nyungu zawe. Rero ubwo ngubwo iyo utangiye gukontororwa n'imbaraga z'ubwonko ntukontororwa n'amarangamutima, aho ngaho gutera imbere n'imbere. Ikindi nayo gukontororwa n'amarangamutima, ushobora gufata amafaranga wenda tuvuga ugiye kuguramo imari runaka, ugiye kuguramo itungo uzorora, ugiye kuguramo wenda moto, ugiye kuguramo ikibanza, wagera hirya ugahita ubona urukweto rwiza, ku mutima ukumva urarwishimiye, ugahita urugura, ugahita ubona ipantaro nziza, ugahita ubona flat screen nziza, ugahita ubona moto nziza yo gutemberaho kandi wari ugiye kugura ikibanza. Amarangamutima agahita kujyana ku cyo kintu umva ukunze by'ako kanya, ugahita ukigura. Buriya aho ngaho umuntu ufite imitekerereze nk'iyo ngiyo ntabwo yatera imbere. Ariko umuntu ukontororwa n'ubwonko, ikintu afokasinze agiye kuba yashyiramo amafaranga, agiye kwashyiramo ubutunzi, ubwo akibona ko hazavamo inyungu. Ubwo icyo nicyo arebaho cyane, imbaraga z'ubwonko iyo ziganje amarangamutima, iterambere riraza. Noneho ikindi ingingo ya 8, nanone ikintu cya 8 kizakwereka ko ugiye gutera imbere, ugiye gukira. Ku mugabo, irinde gukontororwa n'irari ugirira igitsina gore, ahubwo ugirira irari amafaranga. Nugirira irari abagore, aho ngo biragoye kuba uzatera imbere, ariko nugirira irari amafaranga bizagorana yuko yakuvaho. Nuyagirira ayo ufite ukumva washyiraho n'andi, ukumva washyiraho n'andi, aho ngaho niho bamwe baterera imbere abandi bagasubira inyuma. Rero kuva uri umuntu w'umugabo, irinde kugirira irari abagore cyane. Ubundi wakagize irari ku bagore ari uko hari ahantu hamaze kugera, ufite ibyo ubaha, ufite ibyo ubahonga, kandi ubona uri muri ba bandi barenze uruhombo. None nibwo ugitangira kwishakisha, utangiye kujya muri ibyo. Ubwo ngubwo nizere ko nicyo mwacyumvise. Noneho ikindi, icyo ngicyo cyari cya 8. Noneho icya 9 kigira gutya: nimba uri umugore, tangira wiyizereremo, aho kwizerera ku mugabo wawe cyangwa ku mugabo uzashaka cyangwa se ku wundi mugabo wawe ugukikije. Iyizereremo, ureke kwizera mu wundi muntu, wumve ko ubukere uzabwiha. Rero buri igitsina gore hari ikintu kimwe kijya kibagonga, ugasanga atangiye gukora, ageze ahagera bibaye ngombwa yuko hajemo ibintu by'urukundo n'ibiki byaremwe byose bisa bireka, akurikira urukundo. Ubwo ngubwo aho ukurikiye inzira y'ubuzima, ariko itari iyo kwigira, itari iyo gukira ku giti cyawe. Ubwo aho ngaho nukenera gukira cyane, ukeneye kwigwizamo itungo wumva bikuriho, irinde kuyoborwa n'ibijyanye n'urukundo, irinde kwizerera mu bantu runaka ko bazagira ibyo bakugezaho, uzumve ko ari uzabirekaho agatuza. None icyo ngicyo cyari icya 9. Noneho twagiye ku cya 10. Icya 10 giteye gutya: nimba waratangiye kuganira n'abakurusha ubushobozi, iyo nayo ni imwe mu mpamvu zerekana yuko watangiye gutera
gutera imbere. Buriya iyo watangiye kuganira n'abakurusha ubushobozi hari inama bakuraho, hari amayeri runaka bakuraho byagora yuko wayakura ku bantu baciriritse nkawe. Rero nutangira kuganira n'abantu bafite ahantu bageze n'abantu bafite ikintu bakoze, aho ngayo ni inzira nziza y'iterambere. Rero ibyo ngibyo byari ibintu 10 byerekana yuko ugiye gutera imbere, ugiye gukira. Rero turabashimiye, Imana ibahe umugisha, byo mwibuka gukora subscribe, gukora share. Mu by'ukuri ibyo ngibyo namwe murazi ko ari iby'ingenzi kugira ngo YouTube channel yanyu ibashe kuba yagera higera, kandi n'izindi nkuru zose zibashe kuza zibashe kuba zagira uko zabageraho vuba mbere y'abandi. Duharanire ko amakuru meza yakugeraho mbere y'abandi. Rero